Kigali oya vumbi niwe ushaka kujya Kigali ni ukuri kw'Imana ni ukuri kw'Imana ariko cyondo disi baramujyanye Madame Vumbi na Bwana Cyondo. Kigali rwose ariko buriya njye narageze Kigali sinzi haba ibijumba bakubwiye ko Kigali se murakabihekenya abantu bameze bate Kigali habaye abazungu John uri umukobwa mwicanye ko yimakiye neza mugore wanjye Vumbi goye makiye neza yitwa Vumbi se yitwa Vumbi mugore wanjye naramupfipshaguye musura seke ukuri kw'Imana nitwa Cyondo ni izina ry'Imana nta kintu nsetse pe nuko rwose Vumbi niwe ugiye Kigali nukuri ariko mzee nta na rimwe wiyemeje guhora unesha umutwe nta na rimwe uzaba amahoro n'umuryango wanjye oya ibyo mbwira ntabwo mbyumva kuko umukobwa wawe naramufashe ndamuzana mu rugo kuko ibibazo byari bibaye ariko burya ntabwo wajya uhora ubinyurira mzee njye mbabarira kabisa mbabarira kuba narashatse umukobwa wawe ntabwo biguhereza uburenganzira bwo kumbuza amahoro babarira umukobwa wawe ameze neza twubatse umuryango wishimye udafite ibibazo twumvikanira umuntu mukuru ndakubaha ariko nushaka kwazamo n'ibintu byo kugusuzugura nagusuzugura nakubahuka ko nawe nta kinyapfura uri kunyereka mzee ntabwo ari ukukubahuka ariko nukomeza nawe kugira kunyubahuka nanjye kabisa hari igihe bigeraho ngaho bikarenga urwego mzee okay sawa none nagukubye nta kibazo sawa ngira musaza wawe papa wawe kuki se uyananiranye kuzisise kandi musaza sinzi ngo ibiki ngo amafaranga buri mwanya arasaba ko amafaranga kugeza n'isa jewe ngo umukobwa ngo namutwaye gutyo ngo ibiki ngo ni ibintu by'ubuntu ndavuga ati ana exagere kabisa sheri tunyorera uriya n'ubundi ni kameza sheri sasa nshobora ugenda ukanzanira ya ngofero mu cyumba nkajya gushaka nkajya kurikirana ziyanga zantwariye amaherena ngiye akanya se cyane ndava aho nagiye ariko nzibonye byibura amafaranga babitwara n'ibindi bintu byose ariko amaherena yagaruke nta kibazo nzanira ngofero mu cyumba gusa sigaye cyane nawe mbasi iruhande rwawe sigaye numva ufite agasasaro pe harya niba nibuka neza mwambwiye ko mugera i Kigali cyangwa muragarukira mu nzira reka
ni vumbi wambwiye ngo yavuze ngo agagiye i Kigali ariko ngaraviramo ahantu yitegera amatara y'i Kigali ngo ku buryo uhahagarara ugahita ubona i Kigali nyine. aho ni hera niko yari yambwiye. ngira ngo ni Shyorongi Shyorongi ngira ngo ni Shyorongi kuko wowe witegeye umujyi wa Kigali. Shyorongi kuri ka gapapuro no hari handitseho ni kwa muntu yambwiye ngo niho tuzahurira, wa muntu wo mu muryango wanjye uri kunshaka genda udusige Shyorongi. Niho nzahurira n'umuntu wo mu muryango wanjye. Botsa n'ibigori. ubwo ngira ngo ndabasiga aho ngaho nikomereze ntakumba ntagize njye ariko nabaririmbira Begari yaze kuririmba se mbese ntabwo wari ubizi ko kuririmba kari kose si ubwo ahubwo wari uri mu bisi njyewe nabatamo nk'abantu bakaririmba kwa ngaho ushyiramo niba twumva ibyo miririmbire yawe ariko imodoka ye n'ibigori turabirya rwose turirimbira ahubwo turirimbira turirimbira rwose kuko turirimbira we Vumbi wasinziriye se Sheri ko rutinze nayibuza bayiteretse sibe bimese undi mbere yuko ngenda umwana wanjye tukateretse kumusuhuza sasama bayanje sigaye murana gasasama inyuma numvaga ibyo bintu bitazijya bimbaho mu buzima bwanjye ariko niko bigenda nyine ari uzi se wa twese nayigira ibyo byose bundi abandi bakobwa baratwita bakaba babi bakagira Shirika kubyibareza nk'ibyo Bebe noneho nubushekara kuba kambwira ko kazi aho buriya bugabo buri reka ngire ngenda naho ubundi byasobyo buriya wa munkwe wawe niwe wari umwana mwiza cyane Nsheri nshaka kubwira hagati aho ngaho ndabizi ko papa wanjye agutesha umutwe pe gusa nyine ni kameze tugomba kumwakira njya kuza nahisemo wowe nkurutisha papa wanjye nza kubana nawe kuko mukunda ndagukunda sibyo kandi ntacyakundutira nanjye ndagukunda ahubwo se umusoro ufite kugushya niba wenda nzibuze kugutumira babikuzana hano niba nshaka ipera sinzi niba waribona nawe ni ukuri ibyo by'amapera by'ubiretse gusa sheri ntukibagirwe ko mukunda
Iko. Naho rero. Naho nta kuntu abagiriye. Ya. Uzaze mugeze ni Kigali. Nahagaho umuravira mo. Naho ngaho. Bye rwose ariko rwose uzagire kaguseka ubusa. Kugira gute? Uzagire kaguseka ubusa. Sawa umbwire nyoko. Umbwire nyoko. Mama yagiyemo. So chore. What's next? What's next? Ibikize. Ibintu se ni bikitangiye kuvuga. Ubonye rero twigeze hafi ya Kigali rero tangiye kwivugishwa ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubu ngubu turi hafi ya Kigali. Hano hafi ya Kigali. Urabona ko hariya hose. Zariya manuze amakaro. Cyo. Twahageze rwose. Bamubwire. Uskunu Kigali bayivuga. Oya Kigali si Kigali nyine. Oya bayivuga ngo. But the cleanest, safest, most beautiful and green city in Africa. Ibiki? The cleanest, safest, most beautiful and green city in Africa. Mwana subira muri mwe. Cyo bintu mwana ntago ngende kubyumva. Subira muri mwe. No. Subira mari ko ngenda ahita mbyumva. Sunzi se cyo? Rimwe. Rimwe ryonyine. The cleanest, safest. Rosie! Ngo jya widuba. Mabro bakoresha. Gendimo. Ariko wagenda nawe widunda nk'umuntu uri mu modoka. Ariko hano ntago ndimo. Cyo jya wizunguza imodoka igenda. Nabyo birimo. Kugira ngo ngenyeganye. Action. Nizunguye. Ibu ni yizunguje. Action. Bye rwose. Ariko uzagire kaguseka ubusa. Kugira gute? Guseka ubusa rwose. Uzabwire nyoko. Bikaba birapfuye byose. Ni sawa. Shari kuri kubyibuha. Iga neza. Ndagaburwa. Ndaguhisemo. Ugatyange na papa wawe. Mpitamo wowe nza kubana nawe. Hagati yagera papa wanjye. None se byose byabaho. Gise akura. Urakubenda gushipira. Ndagukubita. Ntabwo ibyo bintu bizongera.